Ndabasuhuje mbahaye ikaze na karibu muri iki gitondo cya tariki ya nyuma y'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026. Iyi ni inkuba uteze amatwi. Uraza umuntu ukamwereka ngo ikosa ni iri, ariko ibyo kureba umuntu akakuvuga ngo uri umwanzi w'igihugu cyangwa ngo ufite ikibazo iki n'iki kandi adafite imashini ibipima, icyo ubwabyo babyita isebanyabuhanga. Ibyo ni ukuvuga babyita association. Tumurwanye, tumuhashe, tumuzahaze, hanyuma mumumfashe tumukubite mageragere. Nuko dutangiye. Uwo nguwo muramuzi kandi muramusobanukiwe, ni Barafinda, umugabo ugira ukuri kwinshi, utajya ugira iminwa, utajya urya iminwa cyangwa ngo avugire ahinyegeje. Uyu mugabo rero, amakuru ye tuzindukanye muri iki gitondo ni uko amakuru yaje kumutangazwaho nyuma y'uko RIB ivuze yuko ariyo imufite amakuru, ni uko ngo ubu ngubu bongeye kumwita ko ari umusazi. Bavuze yuko ngo ni umurwayi wo mu mutwe, ariko burya njya numva bavuga ngo n'umusazi arasara akagwa ku ijambo. Ni umurwayi wo mu mutwe. Ubwo rero murabyumva, niba bavuze ko ari umurwayi wo mu mutwe, tayari barahita bamujyana muri cya kigo cy'abarwayi bo mu mutwe, bamukwikire nk'inshinge zishobora kuzatuma agenda akagoba mu bwonko noneho cyangwa akajunjama, ibintu bikaba byarushaho kumubana bibi. Ariko yari yarabivuze nyine n'ubundi, yari yarabisobanuye, yari yanabivuze kera yuko n'ubundi ariyo système iba ikoreshwa kugira ngo nimunyumvishirize kuriya kuntu wumva bitondeka neza, akabikubita mu kibonezamvugo cya kure cyane. Ariko niyo maherezo. Buriya nibamugeza buriya indera biraza guhinduka ibindi bindi. Murabizi, abo bajyanyeyo ni ukubatera inshinge z'ingusho, bikaza kurangira bamwe bavanyemo n'ubumuga ahubwo budakira, bushobora no kuzabaviramo urupfu rwihuse n'ubundi igihe cyabo kitaragera. Mvuye aha rero, reka nkomeze, ndakomereza muri Kivu y'Amajyaruguru, ndetse ndaza kugaruka mu bice bya Walungu muri Kivu y'Amajyepfo. Hano muri groupement ya Kisimba, ubwo nageze muri teritwari ya Walikale, Kivu y'Amajyaruguru, ahazwi nka Canjikiro, nibwo ejo kuwa gatanu mu masaha y'isaa 8 urugamba rwahaberaga rwari rushoje, aho Wazalendo yari yagabweho igitero gikomeye na RDF na AFC. Wa kane ahagana mu masaha ya mu gitondo, ubwo hari ku itariki 29, urugamba rwahereye ku wa kane ku itariki 29, rwarangiye ejo ku masaha y'igicamunsi agana mu masaha y'isaa 8 ndetse zishyira saa 9, ariko ryari ibaganiro, ryari ishiraniro. Ni muri groupement ya Kisimba rero, ahazwi nka Canjikiro, ahangaha aho inyeshyamba za RDF na AFC zaje kugaba ibitero kuri Wazalendo na FARDC. Ariko amakuru avayo ni uko mwa bantu mwe, ni bya bindi njya mbabwira ngo inkubise y'amantuza irayitarukirizo. Aha Canjikiro bahagabye igitero, bacana umuriro baturutse ahazwi nka Mpiti, maze basanga Wazalendo, basanga Tiger Force, bahasanga Hibu Force, abahungu bakenyereye urugamba babiteguye, barabavutagura bya nyabyo, barabahondagura. Abandi babonye bibakomereye cyane, bafata inzira barirukanka, bahungira ahazwi nka za Karembe. Nyuma yaho rero amakuru akavuga yuko baje kugaruka, baza gutoragura imirambo, intumbi zabo ndetse n'ibiceceti by'abagiye bagwa ahangaha, babajyana ku bitaro bya Mweso. Mweso ngira ngo murayizi, buriya niyo hôpital ikomeye hano muri Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko muri ibi bice bya Masisi, Rutshuru na Walikale. Si aha honyine rero, si aha honyine, kuko hano Canjikiro hakoreshejwe intambara yo ku butaka, ariko noneho bigeze ahazwi nka Minjenje. Hano Minjenje ho haje kubera akantu katoroshye, aho drone za CH4 zamanukaga zihubura ibintu by'imijugujugu. Murayizi imijugujugu ya CH4 Padiri Wera ukuntu iba imeze, yaje kwamanukanira rero. Ariko mwumve ngo bakubiswa, abahungu barakubitwa bya bindi byo kubakubita inda zibapfira mu makoti, muri bya bipantaro baba bambaye, imbunda barajugunya, inkomere barazita, imirambo barata, barirukanka babangira ingata. Nyuma y'aho agahenge kabonetse, baza kugaruka gutoragura ibisigazwa byabo, barahambira, ambulance ziratunda. Amakuru akavugwa yuko zatundaga zijyana hariya ku bitaro bya Mweso. Mvuye hano Mweso rero, muri na Walikale, muri groupement ya Kisimba, niho haberaga ayo mahano n'ayo mabara. Reka manuke njye muri Kivu y'Amajyepfo. Kivu y'Amajyepfo, inkuru ziri guturukayo nta handi, ni muri teritwari ya Walungu. Muri Walungu ndetse by'umwihariko hano hazwi nka Ruhihi. Ruhihi Wazalendo yamaze kwishyikira byuzuye. Point Zéro ifitwe na FARDC. Sange nubwo baharushye bombe ikangiza abaturage, mwabibonye, hari mu maboko ya FARDC. Ni iki rero kiri kuba kuri izi nyeshyamba muri ibi bice? Nta kindi, kuko hano Ruhihi ndetse no mu micungararo yaho hakomeje kugenda habera imirwano, aho byaje kurangira abahungu ba Fatshi bari bariyo bigaruriye kino gice. Inyeshyamba barimo baragenda bazipusa buhoro buhoro, buhoro buhoro, buhoro buhoro, bazivana mu nzira, ku buryo muzajya kubona mukabona barazibirinduye, bazirengeje Kavumu, jugujugu bakaziminura Bukavu. Murabizi ko feri ya nyuma bazayifatira inyuma ya Sabyinyo, ubundi bakazinga ibirago bagaturuka bagasubira kwa wa musaza wabohereje. Kimwe mu bintu rero birimo birabakoraho, ndetse n'inkwari nayo nkuru y'incamugongo muri uyu munsi, abasirikare bo bamaze kugabanuka kuri front z'imbere hose aho bari. Urabona yuko barimo bararwana ari nyamuke, ari inkehwe, ari impehe, badafite abayobozi babayobora, ari byo kwidefanda nyine mu buryo bwa camouflage militaire, ariko nta kintu kindi bafite. Noneho biri kubapfanirana rero ambush zimeze nabi. Kivu y'Amajyepfo ni hamwe mu hantu hakoreshejwe ambush, kandi bimwe mu ntwaro yagiye itanga umusaruro ku ruhande rwa FARDC. Nanone kandi iyi Kivu y'Amajyepfo ni hamwe mu hantu hakomeye habaye kwitanga kudasanzwe, aho abana bajyaga kwisanga bo muri M23 na RDF bakisanga bazengurutswe, bagafata umwanzuro bakitanga. Uku kwitanga n'izo ambush byagiye bica intege buhoro buhoro iri tsinda ryabo, biraza kurirangira biriviriyemo kuba na Wazalendo noneho umunsi ku wundi irimo iragenda yiyongera, umunota ku wundi, umunota ku wundi. Abapatriote b'igihugu cya Kongo ni benshi, ni benshi. Wazalendo ziriyongera umunsi ku wundi, mu gihe abandi bo barimo baragabanuka. Ubwo rero niba bamwe biyongera abandi bakagabanuka, byanga bikunde imbaraga zimwe hamwe ziba zizamuka, ahandi zirimo ziramanuka ziyenga. Ubwo rero ntabwo byababuza gukubitwa. Amahirwe ahari menshi, njye narabibabwiye, nabateze iminsi 14 ya mbere y'ukwezi kwa kabiri mbabwira ngo Kavumu, Bukavu mubyitegure. Ndongera mbibasubiramo kugira ngo mutazanabyibagirwa. Iminsi 14 muyitegure, muyitegereze. Narababwiye, hari igihe dot twazaba twaramaze kuyikorera Bukavu, ubundi gusaba no gukwa bikahabera, umugeni akaza, ubukwe bukazabera muri Goma, umugeni akazataha Bunagana. Ibyo bintu nabibabwiye inshuro zitari nkeya, kandi mubitegure, mubyitege. Ahubwo abahungu mube mugorora amakote, abandi mube mushaka amakanzu meza, kuko bizaba kandi si kera, ni vuba aha ngaha. Ahubwo ntazabona hari bamwe bavuga ngo baratunguwe, ntibari babyiteze. Ni mu gihe rero igitutu ari cyinshi kandi gikomeje kwiyongera kuri izi nyeshyamba, aho abarwanashyaka bazo nabo bakomeje kuvuga bati: "Bukavu ntituyishaka, Goma ntituyikeneye," ati: "Dukeneye Uvira," ati: "Agasuzuguro kose kari kutubaho n'aka kanyaro barimo baradutuka kuri media birimo birava kuri Uvira." Havuga ni Uvira mbere hose bayitaye batayireba. Ese hari uwanga ibyiza akabibura? Ntabwo ari uko badashaka kuyifata Uvira, ariko kugeza kuri uyu munota nta bushobozi bayifitiye, nta n'imbaraga zabagezeho. Noneho aho ibintu bigereye ni ukuzajya bayireba, bakareba, bakibuka ibyo bahakuye, ibyo bahaboneye, ubundi bahareba bakahareba nka Nyarubwana ireba iwabo hashya.